bacuti bakunzi ba Mr. Joy nda mumeze mute nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatano kuri gatano reka tubabwira amakuru mabasohotse mu gihugu cya Uganda aho uyu muhungu wa General Muhozi akomeje kugenda akora amateka akomeye cyane ni mu gihe igihugu cya Uganda cyohereje igitwaro cya misiri gikomeye cyane ndetse kikaba giturije mu gace ka Bunagana muri aka gace ka Bunagana usibye naho ngaho mu mujyi wa Bukavu nuko ibintu byaje gukazwa umurego ndetse ibukavu bikaba byaje kuvuga ko byanze bikunze umujenerali wari usanzwe akomeye cyane Christian Tshiwewe uyu nguyu akaba abashije kwicirwa ku rugamba bimwe birenze ukwemera ndetse aho M23 ishimuse abasirikare ba FARDC bagera muri batatu ni mu gihe ibingibi biri kugenda bigaragara hirya no hino ko M23 yaje gukaza umurego ndetse ikaza no guhindura amateka atigeze abaho no mu buzima ni mu gihe M23 yaje kugaragaza amarangamutima yayo yose ko bahoze basaba ubwiyumvikane hagati y'igisirikare cya FARDC ndetse na M ariko ntibyigeze bigira icyo bitanga none bo bakaba bahisemo kuba ababibyaza umusaruro ndetse ngo bakaba bagiye kurwana guturuka hasi kugera hejuru bakozi ba Mr. Joyinda reka tubashe kuba twagira ayandi makuru mashyashya tugiye kubagezaho ndetse tukaba tugiye kuyashyikirizwa ndetse tunayakesha n'ikinyamakuru cya LFI ndetse n'ikindi kinyamakuru Voice of America nabwo twababwira makuru twibagirwe ibi kugenda biba hirya no hino aho benshi cyane batangiye kugenda bacike intege bitewe n'impamvu runaka mu bandi twabashije kuganira nabo nuko baje kutugezaho ibi umubabaro ukomeye cyane ari nayo mpamvu kugeza kuri izi saha bamwe muri bo bagiye bavuga ko abasirikare ba FARDC bari kugenda babahohotera bimwe birenze ukwemera aba ni mu baturage twagiye tuganira nabo mu mujyi wa Goma ndetse no mu mujyi wa Kinshasa bikaba bivuga ko noneho ibintu byaje gushyirwa muri gahunda ndetse n'ushyirwa mu n'imbaraga zirenze ukwemera ni nayo mpamvu Perezida Tshiseked ubu ari kubona ko umutwe wa M23 ukomeje kugenda ukora amateka akomeye cyane aho ngubu Perezida Tshiseked yongeye kwiyambaza abacancuro benshi cyane bamwe na bamwe batandukanye bikaba bivuga ko noneho bimaze kuba agaterera nzamba nitwavuga amakuru tugende twirengagiza ibiri kugenda biba hirya no hino ariko bikaba bitarabonegwa igisubizo bimwe byihuse cyane cyuti bakunze ba Mr. Joyinda nge nababwiye ko byanze bikunze ko bigomba kuzashyirwa muri gahunda bitewe nuko buri kimwe cyose muzajya mudusaba tuzajya tukibagerezaho ku gihe nitwabagezaho amakuru tugende tuvuga ko byanze bikunze izimano ndetse n'impamyabumenyi abakunzi bacu ba Mr. Joyinda basanzwe bafite ndetse bakanatubaza n'ibibazo bimwe na bimwe n'amakuru batabasha kumva neza babasha kuyatubaza ndetse tukabasha kuba twabasubiza nuko twaje kubasubiza aba bana batari kwiga uburyo babayeho ndetse tukababwira n'ikintu kiri kubitera ari nayo mpamvu hari ikindi kibazo mushaka kudusubiza cyangwa se mushaka kutubaza mwatubaza nta kibazo wewe umukunzi wa Mr. Joyinda nge nitwa Mr. Joyinda wewe bakwita nde nakubwiza ukuri nimba utarakora sabone cyangwa se subscribe ikingiki nicyo gihe ugomba kugikoresha asiga ubundi tukagenda na 5 kwa 5 ni wa mwana wanyu musamariyane utarasama mu cyaha inalilaki nimba mbeshye mubimbaze reka tubashe kwerekeza ahangaha n'ahandi ni mu mujyi wa Goma aho Perezida Tshiseked ahafite ibikoresho ndetse n'ibikorwa bimwe na bimwe bitandukanye bishaka kuba byakwangirizwa na M23 ariko M nayo ikaba yaje kuwafata neza ariko igisirikare cya FARDC na kindi kirimo kigwanirira ni ukugira ngo babashe kurengera inyubako ya Perezida Tshiseked bitewe n'uko irimo amabanga menshi cyane ndetse ikaba ifite agaciro k'amafaranga gasaga hafi miliyoni 80 z'amayero ndetse ubu ngubu urumva yuko iyo nzu ko ari inzu ikomeye cyane muzi yuko umujyi wa Goma Perezida Tshiseked Tshilombo adashira amezi abiri atabanje kujya gusura abaturage ariko abenshi bamaze kuvumbura ko akenshi aboneka ibikorwa bye kimwe nk'uko akomeje kugenda akora amateka akomeye cyane y'ubwicanyi ndetse abo bamwe na bamwe babonaga ibishushanyo bye cyangwa se amafoto ye bakabasha kuba bamuhanurira
bakabasha kuba bagira bamuhanurira ibishushanyo bye bakabitwika mu maso y'abantu bose bareba bakavuga koko na kintu amaze ndetse yigeza amarira n'igihugu cya Kongo. Ni mugihe rero uyu nguyu niwe uri Museveni nawe akomeje kugenda ahangana n'igisirikare cya FARDC bitewe n'amagambo yasohotse ejo bundi ashaka kugira ngo abashe gusebya perezida Perezida Yoweri Museveni ndetse na General Muhoozi. Muzi ko bano abantu uko ari babiri ari abantu batapfa kuvugirwamo kandi ari international voice, ndetse bikaba bivuga ko byanze bifunze ngo hagomba kuzagira igihinduka kugira ngo hagire igikorwa. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinder, twavuze ko buri kimwe cyose cyangwa se buri kintu kimwe cyose cyangwa se buri kwanuka kandi ko tuzajya tukabagezaho ndetse mu buryo mwifuza, ndetse kimwe nk'uko twakagombye kwashimira bitewe na supporting mukomeje kugenda muduha mu buryo bumwe bukomeye cyane. Nakubwiza ukuri wowe utarakanda kuri kaka utarakanda kuri kaka zogera ikingiki ko ari cyo giye cyawe ugomba kugakanda kugira ngo amakuru yacu yizewe muyabonere ku gihe bitewe nuko ibintu bikomeje kugenda bihinduka. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinder, ndizera ko byanze bikunze muramutse mudukeneye mwadusanga ku mbuga nkoranyambaga izo arizo zose. Ntabwo twavuga amakuru twirengagize uduce biri kugenda biberamo nuko Perezida Tshiseked akomeje kugenda akora ikimenyane kitigeze kibaho. Perezida Tshiseked ni wa muntu uri gufata abaturage atigeze yiyumvishamo n'umunsi n'umwe, akabasha kuba byaba ngombwa ko aza kubica ndetse akanabana igihano gikomeye cyane, ndetse ari nabwo baje gutabwa muri yombi ubu ngubu kugeza izi saha bimaze kuba agaterera njamba. Ni mu gihe kandi uyu General Muhoozi nawe akomeje kugenda ashyigikira umutwe wa M23 bitewe n'urugomo ruri kugenda ruba hirya no hino, ndetse na ruhari abifitemo kugira ngo haboneke umutekano hagati y'igisirikare cya FARDC na M23. Ni mu gihe ibingibi biri kugenda bitangazwa hirya no hino ko igisirikare cya FARDC kiri gukora amarorego akomeye cyane, usibye no kwica n'abo baturage bari gufata abaturage cyangwa se abakobwa b'abandi bakabafata ku ngufu, abagabo babo bareba ndetse banakubitwa inshyi imigeri, ukibaza ubwo butegetsi buzana itegeko ryo kwambura umugore wawe ubusa umugabo wawe areba, ndetse ibi bintu akaba ari ibintu bisanzwe bibabaza mu mitima. Ugira umutima woroshye ndizera ko kutapfa kwishobora, ndetse ibi ngibi igihugu cya Congo M23 akaba ari byo iri kurwanya. Ntabwo twavuga amakuru tugende twiyibagize ibiri kugenda biba mu mpande zose z'isi, kimwe nk'uko dusanzwe dufatanya n'ikipe ngari y'itangazamakuru y'aba banyamakuru batanu abo baje kutwandikira, asigaye natwe tukabasha kuvanamo sound nziza cyane yizewe. Ni mu gihe ibi ngibi bikomeje kugenda bigaragaza isura mbi mu gihugu cya Congo, aho Joe Biden yaje kwandikira Perezida Tshisekedi ko byanze bikunze ku mbaraga ze hagomba kuzasohoka umubare w'abantu baba bari gupfa kandi ari abanyamurenge cyane.